ndagushimiye kandi nongeye kugwa ikaze wowe ukomeje gukurikira ndetse rwose uhanze amaso ibiganiro bitandukanye pureyi sitivi fayive ji dukomeza kukugezaho umunsi ku munsi Njye mugiye kubana muri iki kiganiro nitwa bene pureyi uyu munsi tugiye kuba turebera hamwe byinshi biri kuvugwa muri ikipe y'igihugu nasiyonari amavubi byatangiye rero gucika hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga bitewe n'amafoto yaje kubajya hanze yerekana umutoza w'ikipe y'igihugu amavubi arimo yigisha abakinnyi bakuru gucenga abantu benshi rero babitinzeho babiteraho impaka baravuga bati se ni gute uyu mutoza aje akaba atangiye kwigisha abakinnyi bakinira ikipe y'igihugu gucenga ati Ni gute umukinnyi yaba ageze ku rwego rwo gukinira ikipe y'igihugu anyamara akaba atazi ibijyanye no gucenga abenshi rero bamubureyiminze batangiye rwose no kumuvugaho bavuga ko iriya mitoreze idakwiriye ariko buriya abatoza nibo baba bafite tekinikisi niyo mpamvu tugomba kumuharira akazi akatwereka ibyo ashoboye dore ko ari nacyo twamuzaniye akatwereka ibikorwa afite kugira ngo azabashe gufasha ikipe y'igihugu nasiyonari amavubi kuba yakwitwara neza mu mikino iri imbere by'umwihariko mu mukino bazaba batera ku itariki cumi n'eshanu n'ikipe ya zimbabwe iyi ni purese tv5g ukomeje gukurikira ngo uhaye ikaze muri iki kiganiro naguteguriye njye ugiye kukikugezaho nitwa bene ushobora kuwukurikira ku mbuga nkoranyambaga zanjye zitandukanye yaba insagaramu peyi fesebuke peyi tuwita arirwo rubuga rwahindutse X ndetse no kuri TikTok, aho hose nitwa bene ushobora kujyayo ukankurikira hano kuri YouTube yutiyubiho icyo ngusaba ni ugukanda sabusikarayibe aho hasi mu ibara ritukura bityo ugakanda no ku nzogera kugira ngo ibiganiro byacu byose bijye bikugeraho tukibishyiraho gatanu kuri gatanu reka rero twitangirire n'inkuru yacu nkugezeho byose bigezweho muri ekipe y'igihugu nasiyonari amavubi umutoza w'amavubi ari gutoza abakinnyi ibyo bagakwiriye kuba barize mu marerero aho ngaho ku bantu bazi iby’amashuri ubwo twakavuze ko ari nk'ibintu bagombaga kuba barize bakiri muri pirimeri ubwo ni amashuri abanza cyangwa se muri nasari sikuru ikipe y'igihugu amavubi ikomeje imyitozo umudage torstein frank Spitra wagizwe umutoza mushya wayo wa ari kwigisha abakinnyi guhanga udushya mu mikinire ndetse no kwivugurura ukurikije uko bari basanzwe bakina mu mashusho yashyizwe ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye za ferwafa uyu mutoza yagaragaye yigisha abakinnyi gucenga n'ibindi bitandukanye bakabaye baramenye bakiri abana amavubi rero ari kwitegura guhangana na zimbabwe kuwa cumi na gatanu ugushyingo bibiri na makumyabiri na gatatu aho kuva ku cyumweru yatangiye imyitozo irimo kwiga ibitandukanye birimo no gucenga abakurikirana ikipe y'igihugu banenze imitore ze kuko batumva ukuntu umukinnyi ugeze mu ikipe nkuru y'igihugu yaba kiri ku kigero cyo kwigishwa gucenga umudage tolsten frank Spitira aheruka guhamagara abakinnyi mirongo itatu agomba gukuramo abazifashisha ku mukino wa zimbabwe na Afrika y'epfo u rwanda rero ruratangira urugendo rwo gushaka y'igikombe cy'isi cya cumi na 15 ugushyingo aho ruzaba rwakira ikipe y'igihugu ya zimbabwe na afurika y'epfo ku itariki ya makumyabiri n'imwe ugushyingo bibiri na makumyabiri na gatatu ni imikino yose izabera kuri sitade mpuzamahanga y'akarere ka huye tolstoyne frank spitila yahamagaye ikipe amaze iminsi itatu atangajwe nk'umutoza mushya bituma abantu benshi bacika urundogoro bibaza ku budahangarwa cyangwa se ubuhanga bw'uyu mutoza ibaze kumara iminsi itatu utangajwe cyangwa se werekanwe nk'umutoza mukuru ugahita uboneraho ugahamagara ikipe yose y'abakinnyi bageze kuri mirongo itatu aha ngaha abantu benshi babanje kwibaza bavuga bati se nta n'amavidewo y'abakinnyi yigeze areba ntaz'uburyo shampiyona yo mu rwanda yubakitse ubundi ni gute mu minsi itatu yonyine yahita hamagara aba bakinnyi ibi byose rero abantu bakomeje kugenda babivugaho amagambo menshi atandukanye ariko burya icyo nakubwira cyo kandi ugomba no kumenya umutoza wese agira sitarategi ze agira ubuhanga bwe agira uburyo bwo gutoza niyo mpamvu bitewe n'ubudahangarwa bwe mu minsi itatu yonyine yarihagije kugira ngo abe abashije kubona abakinnyi mirongo itatu azifashisha kuri iyi mikino yombi yaba umukino azaba akinamo n'ikipe ya zimbabwe ndetse n'undi mukino azaba akinamo n'ikipe ya afurika yepfo aba bakinnyi mirongo itatu bose bahamagawe mu mavubi harimo aba bakurikira ngiye kukubwira abanyezamu harimo ntwari fiyakire ukinira ts garagisi ikaba ari ikipe ikina mu cyiciro cya mbere muri afurika y'epfo hakazamo nzay'u rwanda Jimmy gihadi ukinira ikipe ya kiyovu siporo hakazamo undi muzamu bita muhawe nayo gadi ukinira ikipe ya musanze futuboro krebe iri no kwitwara neza muri shampiyona y'icyiciro cya mbere hano mu rwanda ba myugariro rero harimo omborenga fitina wo ni umukinnyi wa plfc selumogo ari ni umukinnyi wa Rayon sport imana ishimwe manweri manwende akinira ikipe yitwa farira yo muri maroc hakazamo ishimwe christian ukinira plfc hakazamo umutsinzi anje ukinira efuke jervais yo muri norvege hakazamo rwatubi ya ukinira ikipe ya leon siporo hakazamo n'iyo mugabo jean claude ukinira Football Club, hakazamo manzitieri ukinira ara hilitiri poli yo mu gihugu cya ribiya hakazamo n'igena krema ukinira Football Club, hakazamo na mitima isaac ukinira ikipe ya leon siporo Football Club. Abakinamo hagati rero baje kuba bahamagarwa n'uyu mutoza ni abangaba bakurikira harimo bizimana jihad akinira ikipe ya kirifu basi efuse yo muri ekireni hakazamo mugiraneza fuloduwari ukinira ikipe ya kiyovu siporo hakazamo hakimu sahabo ukinira sitandadi dorije hakazamo Muhire muhirekeve akinira leyo siporo byiringiro lage akinira santifikendi ayifi yo muri suwede hakazamo ruboneka jean bosco umukinnyi w'ikipe ya Football Club hakazamo iradukunda eri tatu ukinira mukura victoire sport hakazamo n'iyo nzima olivier ukinira ikipe ya kiyovu sport muri barutahizamu rero uyu mutozi yaje kugirira icyizere agahamagara muri ikipe nkuru y'igihugu amavubi harimo mugenzi bmveni wa police football club harimo Sibomana patrick wa Gormahia, akazamo mugisha dde wa police football club hakazamo inshuti inosa ni umukinnyi wa aprfc mugungayive akinira kyovo sport mugisha gilbert akinira aprfc gitego artur akinira marine fc lafayer york akinira jegre ifi yo muri norvege hakazamo na kwitonda are ukinira ikipe ya aperi football club iyi ni playesiti vi fayive ji wari ukomeje gukurikira ngewe wakugezagaho iki kiganiro cyose aho twagarukaga ku myiteguro irimbanyije muri ekipa y'igihugu nasiyonari amavubi nitwa bene purezi nkibutsa gukanda sabusikarayibe hano kuri YouTube channel yacu playesiti TV 5g wowe utari wabikora kugira ngo ujya ubona amakuru meza agezweho ndetse n'ibiganiro by'ubwenge tuba tukugezaho buri kanya uko amasaha agenda atambuka nkwibutsa ko nanone ushobora kunkurikira ku mbuga nkoranyambaga za zitandukanye yaba facebook page instagram Twitter ndetse na TikTok aho hose yitwa benepuresi ushobora kujyayo rwose tukishimana ndetse tukabana mu biganiro byacu tukugezaho buri munsi bigiye bitandukanye tukugezaho ibiganiro birimo iby'imikino umuziki ibijyanye na sinema ibijyanye n'inkuru zishyushye ndetse n'ibiba bijyanye n'urukundo aho tuba tukugira inama z'uburyo ugomba kwitwara wo ufite umukunzi ndetse nawe umukeneye kugira ngo ubuzima bwewe burusheho kugenda neza kandi burusheho kukunogera wari ku wari uri kukugezaho iki kiganiro cyose rero ndagushimiye nyagasani nyagasaniye akomeza kumera umugisha twongere duhure mu bindi biganiro byacu biri imbere biraza kuba rwose bikugeraho gatanu kuri gatanu niba wamaze kuba ukanda sabusikarayibe ndetse ugakanda no ku nzogera mu kanya kari imbere itega ikiganiro kiza kandi kiryoshye kiribuze kuba kigufasha kandi kikugezaho ibyo ukeneye kumenya mu bice bitandukanye nakubwiye haruguru nyagasani Yezu akomeza kumera umu